Ejo Maria igitabo gisobanura ejo ya Maria gukomeza niba muri ibyo byose umuntu yumva ryohewe ibyo bishobora gufasha bitabaye ibyo nabyo ntacyo bitwara agaciro ku buyoboke akenshi uwo kuryoherwa kugaragara gutuma ibintu biboneka ku bundi buryo budakwiye kwizerwa umenye neza ibi ukwiye gurira Maria by'ukuri ntibigengwa no kuryoherwa cyangwa amarangamutima y'ubwoko bwose bimera nk'uko bigendekera inkuta z'inyubako ndende rimwe na rimwe zotswa n'izuba mu gihe imfatiro zazo zo hasi ziguma gukonja kimwe n'urutare ziba zubatseho ubusanzwe ubwenge buba butuje icyemezo gihambaye gishobora kubutita ukwemera uko bwako gushobora kugira ubukonje nk'ubwa diyama ibyo nibyo nyamara shingiro ry'ubuyoboke nyabwo bubatse kuri ibyo ubwo buyoboke bushobora kuzaramba kandi ubukonje n'umuhengeri bihirika imisozi bizabusiga birushijeho gukomera inema ziherekeje ishyirwa mu bikorwa ry'ubuyoboke nyabwo n'umwana bwafashe mu buzima bwa roho n'ubwa kiliziya bigaragara ku buryo bwumvikana nk'ubutumwa mu ijwi ijuru nibyo neza mutagatifu Ludovico Maria wa Montfort yavuze akabishyiraho amasezerano akomeye yahamya agakomeje ko azuzuzwa niba ubwo buyoboke bubaye ubudahemuka mu kuzuza inshingano zisabwa mukura abashyize mu bikorwa ubwo buyoboke babyitayeho bahamya bakomeje icyo bwabamariye uwabihinyura avuga ko bishwe n'amarangamutima yabo cyangwa imyumvire yabo bamutangariza ko atari byo umusaruro wagezweho ugaragarira bose ntawukuwushidikanyaho niba icyarimwe narayibonye abigisha basobanukiwe n'abashyira mu bikorwa ubuyoboke nyabwo igaragaza ko bufite agaciro nta gushidikanya ko bushimangira ubuzima bw'imbere kandi bukabuha ikimenyetso cyihariye cyo kugira umuntu no kugendera mu kuri ababushyira mu bikorwa bose bemeza ko bagira ukwiyumvamo ko bayobowe kandi barinzwe gihamya ishimishije yo kugira noneho ubuzima bwa gikristo bugera ku musaruro ushyitse wungukira indoro idasanzwe ubutwari kuri buri kigeragezo n'ukwemera gushyize kubagira inkingi z'igikorwa icyo ari cyo cyose ubwuzu bwabo n'ubwitonzi bwabo bituma imbaraga zabo zidahungabana zikaguma ku mwanya wazo w'ukuri banagira ukwicisha bugufi koroheje kurinda imigenzo myiza bityorera ingabire zikisukiranya zitambutse kuri zisanzwe akenshi hakurikiraho umuhamagaro wo gukora umurimo w'ingenzi bigaragara kurenza ubushobozi n'umurava usanzwe uwo muhamagaro wizanira ubuvunyi ku buryo umuntu ashobora guheka adatsinzwe uwo mutwaro w'ikuzo ari kuremereye muri make nk'ingurane y'ubwitange buhebuje bukorerwa mu buyoboke nyabwo wegukira ku bushake ubugaragu buteye butyo wunguka karija n'ibisere ibisezeranywa abinyaga byose ku bwende bwabo kubera ikuzo rihebuje ry'imana gukorera abandi ni ugutegeka gutanga ni ukwikungahaza kwitanga ni ugutsinda abantu bamwe basa n'abagabanya agaciro ku buzima bwabo bwa gikristo bakabushingira gusa ku nyungu cyangwa igihombo buzabazanira bagasuherezwa n'igitekerezo cyo kureka ubukungu bwabo kabone niyo byaba ari ukubuha umubyeyi wa roho zacu iba byose mbihaye Maria niko bavuga sinazahinguka imbere y'umucamanza wanjye amara amasa ku isaha y'urupfu rwanjye maze bikaba ngombwa kumara igihe kirekire muri purugatori ntibishoboka kuko Maria bahari igihe cy'urubanza icyo gitekerezo ni ingirakamaro muri rusange gushidikanya imbere y'uko kwiyegurira Maria bituruka buhoro ku gitekerezo cyo kwikunda kurusha kudafutukirwa duhangayikishijwe n'ahazaza h'abafite uburenganzira ku isengesho ryacu umuryango inshuti papa igihugu n'ibindi niba tutiyeguriye umwamikazi wacu ibigize ubukungu bwa roho bwose dufite tureke ubwo bwoba bwose maze twiyegurire Maria ntacyo twishisha byose biba biri mu mutekano hamwe na Maria n'umurinzi w'ubukungu bw'Imana ubwayo ashobora no kurengera inyungu z'abamwizera umuntu ashobora nta nkomyi kurundurira mu mutima w'ubugira ubuntu n'imbabazi igishoro n'inyungu z'ubuzima bwose inshingano ze zose n'ibyo ategetswe Maria yitwara kuri buri wese nk'aho yakabaye umwana we wenyine ugucungurwa kwacu ugutagatifuzwa kwacu ibyo dukenera bitabarika
bihora ku mutima we ku buryo butangaje. Iyo dusengeye ibyifuzo bye tu ubwacu icyifuzo cye cya mbere, iyo dushishikariza abantu kwiyambura byose, nta mwanya byaba bifite kugerageza kwerekana ko icyo gitambo ari mu by'ukuri gikorwa kigamije inyungu, yaba ari uguhungabanya ishingiro ry'ituro no kuryambura isura yaryo y'igitambo gituma rigira agaciro karyo.